Ya murakoze cyane nyene uko wabivuze ni groupe shasha donc birasaba umwanya kugira umenyere ya ariko ndi kumenyera gake gake biragenda neza abanje kuvuga ko ushora kuba utakinije Rwanda wakinije Burundi wigeze ukinira Burundi match y'ikipe nkuru byagenze gute ubundi bihagaze gute ya ibyo byo kinira Burundi wa peace nari bwa kinyere match y'Burundi ri officiel ya nakuba nahise mu Rwanda ni shwa yanje tafise shwa dry yaguhitamo ushaka niki cyaguteye guhitamo shwa uretse kwa ru Rwanda niki cyaguhiteye gutoranya Rwanda guhita mu Rwanda shwa yawe ikaba mu Rwanda nyine nkuko nabivuze yari nka reve yiwanje ukinira mu Mavubi nyine reve yabaye mamo ndabishimira Imana Danny kugeza ubu ntago birasobanuka ibyawe n'u federasiyo y'Uburundi racyavuga yuko mu byukuri ibyangombwa wanazanya n'amakuru avuga ko wenda atari na vrai icyo kintu cyuko akiri dispute hagati ya federasiyo ebyiri kuri wowe ubibana gute nabyo urimo urabyakira gute mu minsi tokije navyo nzi je icyo nzi yuko je ndumunyarwanda kwanje n'umunyarwanda ibyo bavuga je sindabizi navyo nzi kabisa hanyuma araburi wa iminsi ni 3 kugira mu kimwe cyangwa se 4 ugendeye kuri cyo CD ko yone yarabajije cyumwe umuntu yakwitega ko wajya kuri federal match kuba akina match Ya bis bigeze ibyangombwa uri play gukina. Ya ndumunyarwanda negereza kuba ndayifite kabisa. Ya nifatishije n'abandi bizagenda neza. Tuvuge kuri ku byangombwa ko ari byo federation igomba gukora FIFA approve bigeze he sofa. Cha ijonaje nabivuga ko kabisa. Icyo nzi yuko cyende umunyarwanda ibyangombwa byose ndabifite. C'est tout. Bivuga kuri pre na passport wayo bonye se ko ari yo yemerewe gukina muri equipe nationale muzayimenye imbere ariko ndazi ko ibintu byose bimeze neza kugeza ubu icyo cyo kuba ama federation n'uba batari yumvikana wowe bite ari information ba ari federation y'Uburundi rakubwica bite bigeze he kuvugisha federation y'Uburundi sinzi yuko bide importa cyane kuko shwa ni njini wanje ya ndahitamo nshaka deja ndumunyarwanda yaje bivuga ko tabyeye abarundi tugize kuri no buza ababyeyi babo koko ari umubyeyi ufite umunyarwanda ikindi cyakabiri havuzwe amakuru ko ushobora kuza muri APR amasezerano yawe muri rukinza meze gute cyangwa tubiye ko tuturutura bizi bya amasezerano amasezerano yararangiye amije kujya kuyumva ya ndi free agent ya ariko burundi bavuga ko ufuganye na APR ugifite amasezerano byo bivuga icyaba no muri rukinza Donc je veux que j'aimerais appeler mes amis mais kuko ubundi free agency ya kitayo si nshaka kandi tara. So c'est kabisa. So tubwire ni Danny abanyarwanda wenda si benshi bakuzi ni Danny style yihe ni cyumva uzaza gufasha amavubi n'usanga. Yaani kabisa je si sura kuvuga byinshi muzabyibonera mu kibuga kabisa. Ni style yawe ni yihe? Nyene muzayibona. Eh, nka tugushimire cyane Danny. Nanjye ndabashimiye cyane. Danny gusubiza bikomeye.